Betesayida horaga abarwayi benshi bategereje ko amazi yihinduriza, kandi umuntu wabanzaga kuyinjiramo uwo niwe wakiraga uburwayi bwe. Hari umurwayi wari umaze imyaka myinshi, kuko iyo marayika yamanukaga agahindura amazi ngo abantu bajyemo, abandi barwayi bamutangagamo. Urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye. Yesu ahamusanze amenya ko amaze iminsi, aramubaza turashaka gukira. Umurwayi ati databuja ndabishaka, ariko simfite umuntu njugunyamo. Yesu aravuga byuko ufata ibyawe ugende. Umurwayi akiruga arahaguruka, atangira kuvuga urashoboye Yesu, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye, urashoboye Yesu, urashoboye. Yesu urashoboye, Yesu urashoboye, ni wowe ukiza abarwayi. Yesu urashoboye, wakijije ababembe. Yesu urashoboye, wakijije Namani. Yesu urashoboye, uzadukiza kovide. Yesu urashoboye, waturishije inyanja. Yesu urashoboye, ucyaha abadayimoni. Yesu urashoboye, Yesu urashoboye, Yesu urashoboye, Yesu urashoboye.